So tujye kuri iki kibazo rero navuzeho cya opposition nyarwanda. Ejo bundi twazanye inkuru y'undi munyamerika ahangaha na pana n'ejo bundi n'ejo twarayivuzeho. Umunyamerika wavuze ati Kagame ni indyarya ntituzakomeza kwihanganira iyi ndyarya. Umugabo twicarana nawe tuzi yuko twicaranye n'umuperezida akaza agasenya ibintu akagira gute, byagera mu gihe cyo kujya kubishyira mu bikorwa n'ibiki akajya kwihisha inyuma y'ingutiya z'umugore we. Ati none ntago tuzakomeza guhendahenda indyarya nk'iyi, igihe cya Kagame kugenda kirageze. Niko yavuze muribuka, igihe cya Kagame cyo kugenda kirageze. Ati ahubwo mwebwe abashize injyana ya demokarasi imbere, abanyarwanda, ati nimudushakishe kuko turashaka kuvugana namwe. Uvugwa cyane ugira gute, Madame Victoire Ingabire yaza mu bambere, ahawe ibihembo bitari kimwe bibiri bitatu, baramumva cyane nk'umuntu washize demokarasi imbere, ndetse waranayiziza akajya muri gereza ya mbere, ubu ngubu bakaba bamufite muri gereza ya kabiri. Bisobanuye iki? Bisobanuye yuko nko muri uku guhamagara, aba banyamerika batangiye guhamagara ati abanyarwanda bo muri opposition y'inararibonye abashaka kujyana kuyobora iki gihugu mu buryo bwa demokarasi yuzuye ni mudushake. Umva di ntako byajyaga kuba bisa kubona Madame Victoire Ingabire, ukabona Madame Victoire Ingabire ari muri uro rubuga, ukabona Padiri Thomas Nahimana ari muri uro rubuga, ukabona ba Bernard Ntaganda bari muri uro rubuga, ukabona mbese liste ntago nayivuga yose ngo nyirangije, ariko mubona yuko harimo des tendances diversifiées, kuko niyo politique. Kubamo umuntu umwe babiri nabyo ntago byagaragara ko ari politique nzima, kuko nta wamenya uwahangana na Kagame, cyangwa abo bose bagahuriza imbaraga hamwe, ariko abumva ibintu kimwe n'ubundi, atari kuvanga amasaka n'amasakaramenta, ahasigaye bagahangana n'uriya mugabo. None amakuru yangezeho basangira ngendo, sindi buvuge amazina y'abantu, ariko amakuru nagezeho uyu munsi cyangwa yangezeho arambwira yuko ab'inkwakuzi bamwe muri bo bamaze kwakirwa muri White House. Abanyarwanda bamwe na bamwe bo muri opposition, cyangwa se abiyitirira, bamwe muri bo biyitirira opposition, abandi bakaba bari muri opposition ya nyayo, baba bamaze kwakirwa hariya. Noneho tukibaza tuti, noneho bamwe muri bo abo numvise bagezeyo, ugasanga bamwe n'ubundi bahoze muri FPR Inkotanyi. Mureke njewe mvugisha umutima wanje, mvugishe spirit yanje kugeza uyu munsi. Hari abantu babaye muri ziriya Nkotanyi, bamwe bishe mu Rwanda bagakomeza bakajya kwica no muri Congo, bakaba muri politique negative, bakaba muri politique negative y'Inkotanyi. Noneho kumva yuko nabo bitwararika bakishira ku myanya y'imbere nk'abantu bumva ko basimbura Kagame, barasangiye ibyaha badukorera. Umva basangira ngendo, tukibaza tuti ese ibi bintu tubwire opposition nyarwanda ya nyayo iki? Tuvuge mu ruhe rurimi kugira ngo mumve yuko aho ibintu bigeze mugomba kugira ibyo murenga? Ndavuga la vraie opposition rwandaise, sindi kuvuga nk'abo ndi kuvuga batwiciye abantu barangiza bakajya no muri politiki ipfuye yo kuharika no guhonyora uburenganzira bwa muntu muri kariya karere. None uyu munsi ngo nabo bari kujya kwipresenta muri ntuze muri White House nk'abantu bashaka kujya kuyobora u Rwanda. Bamwe na bamwe mbese ukaba wanibaza se koko batandukanye n'Inkotanyi, cyangwa ubukotanyi buracyabarimo baracyakorera Inkotanyi? Ibyo bintu byose byaje mu bwonko bwanje ndi gutekereza sur l'avenir ya kariya karere kacu. Ese kwirukana Kagame hariya bakazana n'abandi bakoranye nawe cyangwa bakikorana nawe, ntibyabanka kwa kundi baca umugani? Mumbabarire kuko ni imigani twasanze, suko ari ukutemera abamama cyangwa kubasuzugura, ariko nasanze baca umugani mu Kinyarwanda ngo wirukana umugore uhekenye igufa ngo ukazana uri mirabunguri. Ese ntago byaba ari ibyo ngibyo opposition, la vraie opposition nyarwanda bakomeje kuba bakomeje guta umwanya mu bibatanya kurusha ibibahuza?
bakazasanga ahubwo izo nyangabirama zibaciye mu cyayenge, zibaciye muri humye, akaba aribo bagera muri White House, kuko White House yo ntabwo muzayibwira ngo turi muri opposition ntiduhuza n'uriya bigatuma mudasingira sasi ikintu. Ubu ngubu aho bigeze ni nka kwa kundi Bibiri ivuga ngo uhereye mu gihe cy'icyo gihe cyabaye Yohana ngo ubwami bw'ijuru buraharanirwa ngo kandi abanyembaraga nibo bagira gute. So ubu rero mumaze igihe mubuharanira, mumaze igihe murwana, kandi intego ari ugukura Kagame hariya. None abanyamerika bati ngaho gani muze rero. Singiye kureba abanyarwandakazi cyane cyane, mureke mbabwire mbe straight, unyanganyange unkundankunde, ariko tubwizane ukuri. Ndavuga cyane cyane opposition yiganjemo abahutu, ndavuga cyane cyane opposition yiganjemo abahutu, simbavuge mu mazina. Reka murebe ko mudashobora kuba mwarangara muri aka kanya kandi mubona yuko ibintu bishushe. Hari i Kigali ejo bundi mukahabona hinjiye FPR bis. FPR bis iri mu yindi shusho, ariko ari FPR neza neza cyane. Kandi ibindi kuvuga hari abantu bashobora kubisuzugura, nyamara ukundi kubabwira ni ukuri kwambaye ubusa pe, ni ukuri kuzuye kutavangiye, yuko abantu dushobora kurangara gatoya, dushobora kurangara gatoya muri aka kanya gatoya turimo. Erega burya hari FPR mubona hari i Kigali, hariho na FPR yo muri diaspora ahangaha. Bamwe mwirirwa mukinana nabo, mwirirwa musangira nabo, mwirirwa muterana amagambo, ariko ni FPR yuzuye. Hariho n'abandi muzi bitari ngombwa ngo barinde babihisha cyane rwose. So nimudafungura amaso, nimutava muri mama wararaye, ça c'est la politique. Politique harahugera tu bikaba ngombwa kukina usa naho ufite ibyo wirengagize, ariko usingira ikizima. Haraho wemera ugasekwa, haraho wemera ugatukwa, haraho wemera ugasuzugurwa, ariko ufite ati ni kiriya ngendereye ngisingire. Kandi Kagame namara kuva hariya agasimburwa n'izindi inkotanyi, bizatwara indi generation kugira ngo muzazikure hariya.